tubahaye ikaze mwese mudukunda umunsi ku munsi mudahwema kubana natwe ku nzira y'ukuri. Uyu munsi wa none twabazaniye abashyitsi, hari umusaza na mwene data musanzwe mukunze kubona kenshi. Murabona yuko uyu munsi imbere ya kamera zacu turakeye, tumeze neza, turi amahoro. Abari mu burasirazuba bw'u Rwanda, abari mu burengerazuba n'amajyepfo n'amajyaruguru, mwiyumve mu ikaze, tubahaye ikaze ku nzira y'ukuri TV. Abari mu biyaga bigari namwe mudukunda, namwe tubahaye ikaze. Twongeye kugirirwa ubuntu n'Imana, tubona abantu b'Imana. Harimo umusaza Imana yagiriye neza, mwene data murabizi musanzwe mubana nawe ku nzira y'ukuri TV. None uyu munsi turi kumwe, mbese tumeze neza. Tubahaye ikaze namwe muri mu mahanga, mwese nimwiyumve mu ikaze. Turabakiriye namwe bakozi b'Imana. Hari abantu batabazi bageze kuri iyi channel aribwo bwa mbere, nkawe rwose twibwire n'umuvandimwe w'umushyitsi mwatuzaniye umunsi wa none atwibwire. Ni karibu. Murakoze cyane umuyobozi wa channel Inzira y'Ukuri. Yego. Kongera kutugira icyizere cyo kongera kubonekana hano ku channel ye, tuganire ku Nzira y'Ukuri. Ngira ngo si ubwa mbere njye mwambona hano, amazina yanjye kuba mbonye ari ubwa mbere. Nitwa Maniro Pascal, ndi umugabo ndubatse, nguru tubyaranye abantu icumi, ndakijwe n'umugenzi ujya mu ijuru, nsengera muri ADEPR. Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Nange ndashimira Imana kubwo kugera kuri iyi cano, nabwo bwa mbere. Imana ibahe umugisha ko mwangira icyizere. Nitwa Kayibanda Kayumba Bitera Kurinda, naturutse muri Congo. Ayo mazina yose nayo kwa mubo cyumva ko ntari Kristo ririmo, ariko ndashimira Nyagasani, ndashimira Imana yo mu ijuru. Nange rero mfite imyaka 72 kandi ndacyakurikira inzira y'agakiza, ndacyashima umwami wanjye kandi nkomeje urugendo, ntabwo nzabibamo mpaka mpaga imbinguni. Ndashimira Imana rero ko nange munyegereje, ndi kumwe na mwene data Pascal, dusengera hamwe Beteli ku mudugu ku rusengero rwa Beteli, nyine Beteli. Ndi umuririmbyi muri korali yaho ya mbere yitwa Korali Umurinzi, nyimazemo imyaka 30 kandi kigeretseho. Ndi n'umuyobozi muri komite yayo nshinzwe ikinyabupfura ari disipurine, nayo nyimaze mbese imyaka maze muri korali ni nayo myaka maze muri ubwo buyobozi. Ariko ziko nange ni perezida wa korali kuri uyu mudugudu, korali yitwa Gosheni niyo mbere y'umuyobozi wayo. Imana tugereza rwose ubwo bakozi b'Imana, turabaririmbyi, turabayobozi. Yesu agize neza muri byose, Yesu ntabwo kibaye. Ni uko ubwo rero nkomeje gushimira Imana kuko Imana yangiriye icyizere. Mbere mu ijambo rivuga ngo kuko Yesu yatugiriye icyizere akatugira abakozi. Haleluya, ikatugira abakozi, itwishimiye, ikaturutisha abagenzi bacu bose. Ingira n'umujyi yakoni. Amen. Nshimiye Imana rero ku bwanyu. Imana ibahe umugisha. Hanyuma mbere yuko tuvuga, tubahe ikaze n'abakunzi bacu, ndabona ko ibi kose byari ishimwe kubabona, kuko muranejeje, muranejeje. Imana nishimwe. Rero reka dukomeze tunaganira, tunafasha n'abandi bantu bari mu mpande zitandukanye. Uvuze neza, uvuga ukuntu Yesu akomeje kubana nawe kuva muri Congo kugeza iyo myaka yose, ukaba uyu munsi nawe umeze neza. Ni ukuri Imana nibishimirwe, nibiherebwe icyubahiro. Amen. Noneho rero reka dusabe umwe muri mwe asenga Imana, none dukomeze n'ikiganiro. Niba ndasenga Imana ntacyo. Mureke dusenge Imana, twubahe Imana yacu ikitubeshije, igituma duhumeka, agatima karacyatera kuberayo. Reka dusenge Imana. Nyagasani Imana yacu, mwize nabyakushimiye Yesu, tugushimira ubumana bwawe. Haleluya, haleluya. Urakomeye witwa Imana, cyaba kubanjirwe nta n'uzaguheruka. Haleluya, turi imbere y'amaso yawe, ibiremwa byabo watoranije, ukaduhamagara, ukatugira abakozi bawe. Turagushimiye Kristo wabambwe ku bwacu. Warakoze mwami gupfa urupfu n'agashinyaguro ku bwacu. Iyo ataba wowe mwami, twebwe twari kuba abandi.
tugushimiye mwami mana tukuko hamagaya mahanga yose kabango abarushye n'abaremerewe n'ubuzi muze musange ndabaruhura kunguko niko twaruhukiye mu nzu yawe mana tugushimiye kristo wabambwe ku bwacu iyo twibutse imibabaro yawe kristo mwami mana tubura uko twabivuga tubura uko aho tubihera tukabura aho tubirangiriza ariko yesu watugiriye neza turagushimiye izina ryawe nirikirwe hejuru papa mwiza turi hano rero nyaguhora ku ngoma komeza kutugirira neza imbaraga z'umukara zibane natwe mwami twambike imbaraga zo gukomeza urugendo mu izina rya Yesu Kristo ijambo ryawe rirambwira ngo n'amani yari umugabo w'ingabo z'umwami w'isiriya ari we gutanga igituma n'amahanga ariko ijambo ryawe rirambwira ngo yari umutoni kuri shebuja reka natwe tugutoneho mwami kuko uwiceka nyine ngo abatutsi tugire bugufi natwe tugirire neza gira neza abavandimwe bari kumvikano ubashyigikire nk'imana ubyutse abasinziriye ukangura abaryamye ubwo mwami wegure mwami imana saba baguye mwami ubagirire neza nabo bamenye agakiza wabahaye ko batagomba kugakesha agaciro kandi warakuze ukemera gupfuna agashinyaguro kubera mwami twebwe ndagushimiye rero kugukumvise kandi agushimiye gukomeje kubana natwe mu izina rya Yesu amen murakoze cyane murakoze cyane rwose imana ibaho umugisha amen dukomeze tunaganire nta kibazo rwose imana ibaho umugisha tuvuye neza mbere ko dukomeza n'izindi gahunda z'ibiganiro ndifuza ko dusangira ijambo ry'imana riri muri Yesaya igice cya 35 n'umurongo w'8 ni ijambo rimaze iminsi rifasha kandi rwose ndumva nguye neza Yesaya 35:8 aravuga ngo kandi hazabaho inzira nyabagendwa iyo nzira izitwa inzira yo kwera abanduye imitima ntibazayicamo ahubwo izaba iya ba bandi abagenzi naho baba ari abaswa ntibazayiyoba Amen. Amen. Zeremo rimwe muyumve neza. Haravuze ngo kandi hazabaho inzira nyabagendwa iyo nzira izitwa inzira yo kwera abanduye imitima ntibazayicamo ahubwo izaba iya ba bandi abagenzi naho baba ari abaswa ntibazayiyoba. Amen. Turanezerewe cyane iyo ndi kumwe n'umusaza mugenzi wanjye Kayibanda bitera kurinda aranduta cyane ariko nanjye ndimo ndagenda mukurikira mukurikira kandi mbansenga Imana ngo izamfashe imyaka abanye nahise nanjye nzabane hamwe nawe ntafite ipfunwe ntafite ikimwaro kuko gukorera Imana kuko nagiye mugira ibintu byinshi bitandukanye kandi kugeza uyu munsi wa none urabona ko ari umujene muri Yesu nta gusaza nta gususumira nta kibando nta kunama safa iyo umuntu akijwe neza niyo agenda birakubera iyo umuntu akijwe neza niyo agenda birakubera imana ishimwe umusaza nk'uyu nguyu mbona umushimye imana ko muri Yesu nubwo ari abagenda bapfa ariko hari n'abagenda bagwiza imbaraga kandi ubwo no mu gusaza kwabo bazasazana itoto reka kamura niko umusaza atoshye aguwe neza kwa mu nzu y'imana ntibyiri uko bisarira mba ngira ngo mbikundisha abandi ariko nanjye mba mbikunze kandi mba ngira ngo byibuze uko Yesu agenda duteza intambwe n'abandi bene wacu bagenda bamenya ubuntu bw'imana bamenya inzira y'agakiza bamenya amategeko n'amabwiriza biyiza kuko bigomba gukurikizwa n'umuntu wese mpari ishimwe rero n'ijambo rivuze ngo kandi hazabaho inzira uyu mwanditsi Yesaya ayo magambo ndayakunda cyane iravuze ngo kandi hazabaho inzira mbibutse ko inzira ari nyinshi no kuba twaje ahangaha twaje mu nzira abaca mu ndege buriya bagenda mu nzira abaca mu nyanja burya bagenda mu nzira muri gari ya moshi burya bagenda mu nzira ariko uyu mwanditsi yandika nakunze ukuntu yanditse yavuze ngo ni inzira nyabagendwa ngo kandi hazabaho inzira nyabagendwa kandi iyo nzira izitwa inzira yo kwera abantu ntubyumva no ni inzira y'iki yo kwera ni inzira iboneye ni inzira itunganye mbere uko nkomeza mvuga inzira n'ebyiri hari inzira ijyana abantu mu bugingo
nizigera abantu muhimbukiro hanyuma rero twashaka kuvuga ku nzira y'abagenzi bagisiyoni mane shimwe y'abagenzi baturangirwa na Yesu bacuwe n'amaraso y'umwana w'intama w'Imana abantu bagisiyoni abantu bagisiyoni nabo n'abantu bagisiyoni dushaka kuvuga cyane n'abantu bakenewe muri iki gihe bafite inzonzira mbese baryohewe n'ibintu bigana isiyoni n'abantu baziyo bajya n'abantu batarandatwa n'abantu badakururwa n'abantu biyemeje bagaca mu inzira ni irembo kandi rifunganye niko Yesu yavuze ngo iyi nzira inzira ijya mu ijuru ni irembo rifunganye ngo kandi abiyinyuramo ngo ribace ngo ariko inzira ijyana abantu kurimbuka ngo irembo ni rigari ngo n'abarinyuramo ngo ni benshi twashaka kuvuga ku nzira ijya mu ijuru inzira ijya mu ijuru inzira y'abacunguwe n'amaraso y'umwana abacunguwe na Yesu babandi yapfiriye babandi yitangiye akabacungura agakubitwa icumu agaterwa imisumari akabambwa ku karubanda haleluya uwo nguwo ni inzira Yesu yaduharuriye hari amagambo ajya afasha akayiba ari muri Yohana 14:6 yaravuze ngo ninjye nzira ni nanjye kuri ni nanjye bugingo tushaka kuvuga ku nzira emesiya safa ku kintu kitwa inzira inzira nyabagendwa inzira nyabagendwa muri make dufasha abantu bari hirya no hino ahantu hatandukanye ku isi barusheho kongera kuryoherwa n'ibintu bya kirisi hari abantu bigenda bikamukamo ubundi reka mba ndiho umusaza w'umaze n'igihe ubundi kirisi koko araryoshye cyangwa ni ibintu abantu turimo kutubwira gusa reka nkubwire kirisitu aryoshye kurusha ubuki babyumvise kandi abamuriyeho ntabwo bazayoba iyi nzira abamuriyeho neza ntabwo bazayoba iyi nzira abangaba niyo abandi banyuze mu irembo rifunganye ritari rya rembo ry'igihoge irembo rifunganye umuririmbyi yararirimbye avuga ngo imana mwuka wera yahozeho mbere nambi arabona ngo isi yahozeho nta shusho n'iri igira ariko imana iritegereje irema umuntu mu ishusho yayo kugira ngo wa mwuka wera atuye muri wa muntu araririmba aravuga ngo umwuka wera afite amashuri yigishirizaho abantu ngo kandi ntabwo yifuza ko abantu be baba batwa yigisha abantu ku manywa na nijoro akandi kantu rero aravuga ngo umuri mu byindi mukwe ntabwo aba atwaye yuvuga bararyoshye kandi uburi mu byiza umukwe ntabwo aba atanze nta ndwa nezezwa nuko umuntu muri inzira aba umuswa biravuze ngo Yesu aratwigisha atwigisha amanywa akatwigisha ijoro isaha ku yindi umunota ku wundi isegonda ku yindi mbese ntasinzira ntabwo aryama kandi kwiga kwacu uzwi ntungutse dufashwa n'umwuka wera umwuka wera niwe niwe utwigisha kandi umuhanga arigisha umuntu agafata akamenya agasobanukirwa agahishirirwa bikamurinda kuyoba inzira aravuga ngo umwuka wera aradutetesha akatwibagiza imibabaro iyo tudafite ibyo abandi bafite twebwe ntabwo tubirarikira mwabyumvise ntabwo tubirarikira tunyurwa nuko tujya bantu mudukurikiye niba nuko turi umwuka wera tunyurwa nuko turi tunyurwa nuko turi umwuka wera hano twicaye iyo turi muri iyo nzira umwuka wera niwo udufasha niba nuko turi iyo tudafite ibyo bari bafite twebwe ntabwo tubirarikira abantu bari muri inzira ntabwo bari kubijyaho tunyurwa n'ibyo barerekera barerekera iby'iwacu imana ishimwe cyane barerekera iby'iwacu ariko twebwe ntabwo turarikira iby'iwabo kuko hari icyo twamenye bo batamenye dufite imana rurema bo badafite nubwo dusangira ibishyimbo tugasangira ubugari tugasangira akaboga tugasangira ibintu byose bya hano mu isi ariko hari ibanga twebwe dufite bo badafite icya mbere dufite amahoro bo badafite kandi uwo yaduhaye yaratubwiye ngo amahoro mbahaye si nk'ayo abizi mbahaye amahoro muyagumane
ariko safa uzo ko nyuzwe abantu bari muri inzu bafite amahoro ateba huru ubwo ko muri byavuze yaramuze ngo amahoro yesa abantu yaramuze ngo kandi ayo mahoro n'umumaro wayo ngo ajya humurize mana ishimwe iyo turi muri inzira neza dufite amahoro ari furu tuba dufite amahoro akikanga ikibi kandi nkwibutse ko niba ari ikintu isi ikeneye ayikeneye safa ikeneye amahoro yagira imodoka nziza ntagira amahoro umuntu yagira inzu ntakenera amahoro ariko iyo umuntu ari muri inzira y'ukuri ya Yesu ikintu cya mbere yesa ko ari umuntu umwizera mwinzira ni uko amuhaza amahoro bibiliya yaravuze ngo uwo niwo mahoro yacu kandi nimuze ngo nibyo natwe duhaye yaravuze ngo ndetse ni ubuntu bugeretse ku buntu ndikore hano yanditse mani ishimwe rero iyo turi muri iyi nzira yesa yitangamo ibyangombwa uzi ko yesa arushijeho kongera kunyohera mwumva mbuze n'icyo nababaza umusaza avuze yesu numva ibintu biranyirukatse mu mubiri ndavuga se noneho ndabazi ndetse ndabigenza mbazaho na yesu reka nkubwire uyu yesu tuvuga ntabwo twamubonye ntitwanamukozeho ariko abatubanjirije bo bagiye bamukoraho kandi abo bamukozeho abo yagaburiye abo yakijije abo yazuye nibo baje kumwihakana kandi yarabagiriye neza ariko rero naho twebweho ntabwo duteze kuzamwihakana kuko abo yagiriraga neza kera ubu ngubu ntakibagirira neza byaba byararangiye ubu ni twebwe muri iki gihe cya none ni twebwe agirira neza turarya turanywa turambara turabyibushye reka reka zinako yaba dutetesheje mbese muri makeya ntabwo duteze gutogora ngo dusubire inyuma yesu yabwiye byawe ngo dore uwo umutima wanjye ukunda ni uyu nguyu niyo mpamvu namwemite mu rutisha sawuri kuko yanyubashye haleluya yaranyubashye amaze kunyura mu rutisha sawuri nimite ngira ngo azanyubaha azanyumvira ariko nyuma yaho nshamwe akaronko ntiyanyumvira musimbuza dawidi ufite umutima ngo ukongewe cyane haleluya iyo turi muri iyi nzira rero umwuka wera adushoboza kugira umutima umeze nk'uw'imana ishaka ndumva ntabwo iyo turi muri iyi nzira mwuka wera adushoboza kugira umutima umeze nk'uko imana ishaka imana ishimwe umwuka wera ni umujyanama wacu kandi burya umwuka wera tumufata ni imana mbese ibana natwe ni imana umwuka wera umuntu yakubwiye ari hari ijambo nibutse aravuga ngo ijwi ryanjye ryewe hejuru hari abadayimoni baritangira ariko aravuga ngo kuko mbana namwe iminsi yose mbaba hasi kuko mbanze ko amajwi yanyu ashobora kuzamuka abadayimoni bakayatangira ariko noneho mbana namwe hafi niyo wavuga ucecetse kwa kundi kwa hantu iminwa inyeganye gusa umwuka wera aratunihira iminiho itavugwa kandi imana yacu tuba bugufi cyane ikadutega amatwi ikatwumva tuvuga ngo bana banjye haleluya ndabishimye kuko mwambere nkora mutara haleluya muri kirisito biraryoha kubayihe umusaza ari kuvuga yesu nkumva neza umusaza afite ubunararibonye muri iyo umusaza kwibuka nkagira umusaza yaramye mu inzira nyabagendwa ni inzira nyabagendwa iyo umuntu ayibonyemo neza na yesu umwuka wera amuba hafi umwuka wera ni umufasha umwuka wera ni umuyobozi umwuka wera ni umujyanama kandi umwuka wera ni umurinzi wacu ikindi uwo ayoboye ntayoba ntayobywa mani ishimwe ngayo ngo muri iyi nzira dufite umwuka buri utuyobora atuma tudatana tutadeviya tudapapana n'ibyaha biye umwuka wera adufasha kubimesha n'icyaberaho rero umufasha wahawe inzira bose gafashijwe mani ishimwe mani ishimwe nzira nyabagendwa ni inzira yo kwera inzira rero inzira turi kuvuga rero igira amabwiriza igira amategeko ni inzira yo kwera umuntu agomba kwicamo yera
atunganye yejejwe ku gato no ku karibi umunsi ku munsi isaha ku munota akaba mu buzima bwejejwe yewe ga yewe hame bya mbere umuntu agomba kuba mu buzima bwo kwera nyiri inzira no kwiteguye ni kuteguye ni inzira yo kwera no gukiranuka Imana gukiranuka ni ukwanga iriri Imana ishimwe gukiranuka ni ukunesha icyaha n'igisa nacyo gukiranuka ni ukuneshezaho ibyaha bibera nyiri muri inzira rero Yesu akubera ingabo akubera protection ku buryo ibyaha biza ntibikwegere ntibigufate kuko nyiri inzira agucungira umutekano Yesu we nzagukorera nanjye Yesu we nzagukorera nanjye cyangwa muze rwose ubu koko njyewe iyo ndebye ukuntu musaziye muri kristo kandi mukiryohewe noneho nkabona n'ukuntu abantu buri bitsi irimo kuba bihira ni izihe mbaraga muzikura imbaraga dufite twebwe muri iki gihe cya none ntabwo tugikangwa n'iby'isi ariko abangaba babyinjiyemo bagasubira inyuma ntabwo byigeze bibaryohera buriye inkike ntabwo banyuze ku irembo rirashyikirwaho baruriye gusa bidumbukizamo bashiduka bagezemo ariko bataranyuze ku irembo ryiza urabyumva neza niyo mpamvu ntibanyuze ku irembo ntabwo twabanyuze mu irembo ntabwo bamenye inzira nyayo niyo mpamvu ubona bagenda ikigongogongo basubira inyuma ariko twebwe bamumenye haleluya ntabwo tuteze kutogora ntabwo tuzagwa muri iyi nzira imba inzira ya mbere ni twebwe watwebwe ni mwebwe niho dutegereje umukiza ko tuzaza ariko urasifashije uvuga ngo bareke bagende ikivunge bareke bagende nibagere kuri yorodani bamutumari gusa bareke bagende ikivunge bareke bagende nibagere kuri yorodani bamutumari gusa yorodani izasobanuka abari muri iyi nzira n'abayitiranye kuri yorodani izasobanuka abari muri kuri yorodani rero abaririmbyi benshi barahapfiriye abavugabutumwa benshi barahapfiriye abayobozi b'amatorero barahapfiriye mbese ingeri zose zirahapfiriye ariko uwihanganye akageza imperu niwe uzambuka niwe uzakiza ubugingo bwe iyo ndirimbo nigeze kuyiharara mu minsi yashize nkayitera muri korari nkumbira byoroshye ndavuga baretse bagenda ikivunge nibashyika kuri yorodani bizamenyekana niho bizamenyekana bakurikiye yesu neza naho ubundi nakwambiye abenshi bazahagwa bizasobanuka kuri yorodani imbere gato ibintu bizasobanuka ndigufashwa n'ijambo rivuga ngo Naamani umugaba w'ingabo z'umwami w'i Siriya yari umutoni kuri shebuja iryo jambo umutoni ryo nararisomye numva ndapfuye ndarangiye nifuza gusoma icyo gice cyose ariko ngeze kuri iryo jambo ryonyine mpagararaho ntekereza umuntu utona kuri shebuja aba ameze ati
yitwara ati yifashe ati mbese yicara ati ahagarara ati avuga ati akese uko nakurishe we nakwe mu bindi birindwi icyambere ni uguca bumwe afashe icya kabiri ni uguhora muteze amatwi icya gatatu ni ukumwubaha icya kane ni ukwemera ibyo amutumye icya gatanu umva ni ukuba intwari icya gatandatu umva ni ugukora ibyo ashaka ngeze akore uko ari ugukora ibyo ashaka narahatinze nawe niba uwiteka nyishimire ngomba gukora ibyo ashaka ninkora ibyo adashaka ntabwo nzamutonaho abantu benshi ntabwo batonye kuri shebu batonye ku by'isi kandi ugakomeye abantu benshi ntabwo batonye kuri shebu ahubwo batonye ku by'isi ibyo barangariye gusa ntabwo bajya gutona ku mwami yesu ubu rero ni byiza kugira ngo dutone kwa duhamagaye tumurebe hafi agahora aduseguye igihe cyose n'idutaka rimwe yumva icumi yumva gatatu kayibanda ni intaka abe yumva isi pasikari ni akaka tujye hano umwana wawe ntabwo ni kure safari ni akaka kwa muzi wabodiki safari wabodiki koko umva gutona ku mwami wampamagaye nubona ndirimba hariya nsimbuke nicyara muri aha ryumva niba niba ku mwami wampamagaye nkagira ngo nanjye mutoneho kandi utumye kuri shebuza buri uzashima ntawe ntacyo abo baramugabira ibintu byose aragabana hari umugabo umwami yaragiye ajya mu ishyamba ajya guhiga ageze mu ishyamba ahasanga umuntu wapfuye wapapanye nyakwigendera abahigi b'umwami bavumbuye abariwe bafata baramujyana bamushyikiriza umwami ati dore ibyo dufate ni ibingibi umwami aramureba asanga umuntu yapfuye arapapanye arahombanye arababwira ati nimumuhagire mumwogoshe murebe imyenda myiza mumwambike inkweto nziza muzimwambike nimurangize byose mumaze kubikora mumuzanire baramuzana ngo bamugire naho kumbi uko bamwogosha uko bamuca inzara uko bamuhandura amavunja uko bamukora ibintu byose na twa twenda tw'udushanyugure bamwambuye abareba kugisha dufata aratubika n'umufuka aratubika amaze kutubika baramujyana n'imbere y'umwami ati wa muntu ni uyu nguyu se bati ni uyu nguyu ntuze ko tubona asa neza uwambaye ntabwo amubi mwabantu uw'imana yasinze ntabwo abantu arangije umwami aravuga ngo jya mugaragu we jya mu bandi bagaragu arababayeho imyaka irarengerana kera karabaye umwami arongera aribuka ati wa muntu ni mwunge mumuzanye baramuzana basanga yabaye umugabo mwiza kuba muri yesu ni byiza kuba muri yesu ntibigire uko bisa bamumuzane aramureba amukora mu ntoki arangije aramugabira aragabana kuko yitwaye neza ntabwo yasuzuguye umwami yamubaga hafi mbese yubaha umwami kurusha ba bandi bose yahasanga umwami aramugabira amaze kumugabira amubwira ngo yitahire arataha iyo azakagera ngo ajye kumva yumva ngo umwami yakoresheje umunsi mukuru afata ka kantu kiwe yashyizemo bya bindi arakajyanye kari mu mufuka ngo ajya mu munsi mukuru umwami abwira abagaragu abantu bose bicaye ahangaha mugende mucunga sekirite y'umuntu ku giti cye wa muntu abonye umugaragu aturutse hariya ka kantu agakura mu mufuka atangira kwigisha kukarebaho wa musirikare aba yamubonye araza amuta muri yombi ibyo ni ibiti bashaka kwica umwami bamutwara daridari nguyu nguryo kwisobanura n'imbere y'umwami bakubisaho bati umwami nyagasanye twafashe uyu muntu afite ibintu cyane ibyo bintu ari umwami akize abagabo bakereka tumwica umwami akiri muwe muri iki umwami arakize abaze isobanura muwe muri iki tumuhaye ijambo umugabo umuhungu yikoze hejuru arabyina bati none z'ubu ngubu ugiye gupfa arabyina
akubugubu nami nyagasenye guhora ku ngoma ndari bibintu umwami ari hino ati byo mwene biki ati bese nkubwire mwami nyaguhora ku ngoma akabugufi sana haleluya akabugufi arangiye ajya imbere y'umwami ambwa ngo mwami nyaguhora ku ngoma cyere bibi ngi bureba uti twenda twashanya gute twapfuye funaga shinyaguru harimo inzara harimo inisati harimo amavunja harimo inda ibyo byose nyagasanye najya hano njya kugushimira nibyo wankijije kuko ibi byose ubona ntabwo ari ibiroki iri ngibi iyo mbirebye ndi iwanjye mpita nkwibuka mpita nkwibuka ahantu wankuye mu ishyamba none mwami nyaguhora ku ngoma ndakwibutse dore ibyiza wankoreye dore ndi bogari reba ukomeze warangabiye unyohereza iwanjye none mwami nyaguhora ku ngoma dore ngibi iyo ndebye ngibi mpita nkwibuka mwami umwami ngo abibone umwami ngo abyumve yumva mu mutwe we hajyamo ibindi bintu arama ngo mugaragu mwiza haleluya mugaragu mwiza kubw'ibyo ngibyo nkugabiye n'imisozi y'inyarurere ndayiguhaye kuko mu bantu yesu yavuze ngo iki umuntu araza akinze kugushimira mwami yesu kuko wangijije ati kora wakije muri icumi abandi bari hehe ko ari wowe mbonye wenyine undi ati ibyo si byabo simbi njyewe icyo nzi ni uko njye kugushimira mwami umwami wa mugati mu bantu bose nagiriye neza ni wowe mbonye niwe uje gushima nkongeye n'undi munani ni mu mureke yigenze mufate ibintu mu bitwike umuntu agenda atyo none ni gute umuntu ashobora kwibagirwa umwami wamuhaye umuntu ashimira uwamuhaye undi agashimira uwamugabiye ariko njye ndashima umwami yesu utsimbesheje imana ishimwe murakoze twakomeza gutyo hari iri jambo rero bivuze ngo abagenzi naho baba barabasuka kibazayo ntibigombera amashuri ntibigombera icyongereza ntibigombera igifaransa izire kweri aleluya abagenzi naho baba barabasuka ntibazayo kuko umuyobozi ari umwuka we ntituzayoba ntituzatana ni muhumure nyine inzira tubereye maso imana yacu yabwo ikibara cyane uko biri kose tuzakora pati tu tuzakora igice cya kabiri kuko urabona uko ibintu bimeze ntabwo wapfa gukora ikiganiro igice kimwe gusa ngo bibe bigoye ari sawa urumva hari abantu bazakunda muzehe bifuza kumva ubuhamya bwa muzehe bifuza kumva kuko yatubwiye ngo ni muri bongo ngo kugama umbuto urumva kuko yadakunda hari ibintu runaka bikomeye cyane biremereye yo muri icyo gihe yabwira abantu akabwira ati nimukorere kirisito kuko kirisito hari ibintu agenda akuramo abantu agenda bamburaho amahagiye cyane mureke dushimire abantu b'imana badukurikiye bari ahantu hatandukanye kandi uko biri kose nzi neza ko hari ibindi bihe tuzagirana kandi myiza nzi neza ko imana ari inshuti yacu kandi twitayeho izahagusho kugirira neza reka dusabe pascali noneho asari umugisha muri bana dukurikiye abantu baba bafite ibyifuzo bitandukanye urumva twavuga byinshi gusa yesu we araryoshye mu buryo bwose yesu araryoshye reka dusoze rwose kuko dukomeje gutya twaza gushiduka neza igicuku cy'ibigo cyaryoshye tuvuga yesu tuzoheduke natugeje niyo mpamvu tudafite ipfunwe ryo kuvuga imbaraga z'umukiza kandi tugeze ku isoko tungana kandi twibuze ko n'abantu bataramiye yesu guhera uyu munsi bamumenye bamwizere bamwiringire be muri inzira yesu niwe nzira ni nawe kuri ni nawe ubugingo kandi uyoboye ntajya ayoba ntajya ayobirwa imana yacu tugire neza cyane reka dusengere ibyifuzo byose rero kandi turavuze ngo ni mu turabakunda muhabwe umugisha n'imana tuzasubira ubutaha shalomu shalomu imana yacu ni hejuru imana ifite imbaraga zikomeye imana yo kwizerwa no kwihindura tugushimira imana y'amasaha meza iduhaye kumvikana na bene data kuri cyane inzira y'ukuri tuvuze byinshi bitandukanye ijambo ry'imana n'ubuhamya yesu yatugiriye neza aratwimenyekanisha tumenya imbaraga ze tumenya inzira y'ukuri uko iteye kandi uyu munsi turacyayirimo ntabwo tuzayoba inzira
Haleluya. Uturangaje imbere ni Yesu, utuyobora ni Yesu, kandi atuyoboye neza. Uwayobora ntazimira, uwayobora ntayoba, uwayobora ntayobirwa. Imana ishimwe yatugiriye icyizere ikaducungura. Haleluya. Abaduteze amatwi twese turabasengeye mu izina rya Yesu, haba muri Afurika, migabo itandukanye igize isi. Turasenze ngo basure kubw'ijambo ry'umuhamya bakiriye. Haleluya. Ibyo bibakura noho bibashyitsa, abataramenye se bamumenye, abaguye babiyuke, abagiye bangaruke, bari mu byaha bahindukire mu izina rifite imbaraga, kandi turasenze kugira ngo imbaraga zisumba byose. Oh haleluya. Nizibagote, nizibazenguruke, abari mu nzira neza, ubarinde kugwa Yesu, ubarinde gusubira inyuma, ubarinde gucogora. Turabasenye umwuka wera, abane n'ubugingo bwabo, abere umushorera, uzabageza mu bugingo amahoro. Urakoze kubagirire neza, abarwayi ubakize, mwami Imana yacu, tugira ibyifuzo bitandukanye, abakeneye imbaraga, abakeneye uburinzi baturindire, ukuboko kwiza kw'Imana kubarambukire. Ubu ni imirimo y'Imana itangaje. Urakoze kubagirira neza gutyo. Izina ryabo ni ishimwe kuko bishe gutanga cyacu ni izina ry'umukiza Yesu. Amen. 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 Amen.